Yes, reka mwifurize ko bugana aho dukurikiranye ku Cyogajuru TV muri kumwe na Nyashya wa Nyashya urushyashya n'abashakira bishya muri comedy muri cinema ndetse n'ahantu hatandukanye. Reka ngusaba kubanza gukora subscribe ku Cyogajuru TV kugira ngo tujye turushaho kubana neza nimba utarayikoze ndetse nimba nawe warayikoze sharing ibintu byacu kugira ngo birusheho kugera ahantu henshi hagiye hatandukanye kugira ngo n'abandi batari kubibona nabo babashe kugira ute kubibona. Reka mbanze nihanganishe abantu bagize ibyago. Wowe wagize ibyago uyu munsi ihangane, uwo ngo wabuze Imana yamukunze kurusha cyangwa se Imana yamukunze kuturusha. Nawe ubona ubuzima bwakakaye, ubuzima wabuburiye formire, ihangane nta mvura idahita. Uyu munsi uriho nabi ariko ejo waba uriho neza kandi kurushaho. Icyambere no kwizera ndetse no kugira ute no gusenga. Murabizi rero ko gahunda yacu ari kubahereza ibintu byinshi kandi byiza mu gihe gito. Uyu munsi mushobora kwibaza ngo ahantu turi inyubako muri kubona ni yande, ese iherereye he? Reka tuhagere dukomange, uwo muntu muramubona. Ndabizi neza ko ari buze kubanyura. Wowe bana natwe gusa ibindi biraza kugenda bigenda neza cyane cyane kuzana. Reka tuhagere, nawe tumara kuhagera dukomange umuntu dutunguye gusa dukeneye kumumenya amakuru menshi dore ko ngo yimutse vuba aha ngaha. Reka dukomange noneho turebe ko baduhereza ikaze. Ntabwo biba byoroshye buriya gutungura umuntu nyine bumutunguye. Twamuhamagaye kuri telefone turamubura, tugerageza no gukoresha izindi mbuga nkoranyambaga naho turamubura, ariko turavuga duti nta mpamvu yuko tutaheza ngo tugire icyo tumurebe. Nitugira amahirwe turahamusanga, turamusanga hano mu rugo wenda abashe kutuganiriza. Mwiriwe neza? Yes, reka dukomange turebe ko dukingura akaduha ikaze. Buriya gutungura umuntu nyine ntabwo biba byoroshye. Mwiriwe neza? Sungu dusanze twabibusa ko kadahara, ariko ko bisa kose burya ahantu hari umuntu ntabwo ashobora wasanga banaryamye dore ko tuje mu masaha wenda gisa. Mwiriwe? Tumva batangiye gukingura, bashobora kuba bahari. Mwiriwe neza? Se bite byawe? Muraho neza? Genda yiryamye mu vurukiriro ko maga nimeze bite? Bise neza rwose twatwifuje kugusura. Kosora? Ya cyane. Se mwagiye muhamagara abantu mubona riryamye pe? Nagerageje telefone yawe pe, nagerageje telefone yawe kuva mu gitondo ndayibura. Nagerageje telefone yawe kuva mu gitondo nakwandikira kuri WhatsApp ndakubura. Basi namuriro narifite. Namuriro wari ufite ya nicyo kibazo. Ese nyashya amakuru yawe? Amakuru ni meza. Shabira rwose. Kuki nta muntu gisura umuntu gutyo? Nese mwagiye hamwe nawe muramba? Twarakubuze ariko amakuru bagiye baduha uko wimutse kandi ndabona ari mu cyane heza bayida. Mana twadutuye manegeka badukuye. Badukuye batuzana ahantu wasobanutse n'amakaro. Shabu basa neza. Twadutuye mu misozi. Barahanyuma pe. Barakwimye. Muri cyase cya muri kugenda. Nsubira kwiryamira. Twagusuye. Nyuma mugenda nsubira kwiryama n'ubundi bitatu birarishye. Oya basi turashaka kwicara tukaganira nawe. Samugera muramubona rero ni mama wa papi. Mama wa papi kubatamuzi ariko namwe araza kugira ute araza kubibwira. Tuya ahantu heza plato ahantu heza naza tuganira. Ubundi ari ahantu habe mu manege. Umva amazi. Batubwiye ko imvura igiye kugwa tusoza. Muhitamo nkavugana rero. Ariko buriya Nireka mbema baraza batubwira ati tubone mwarenze. Inge nabanje bwa mbere. Inge nakarenze. Reka. Numvira ko yega no mustari. Cyane. Kugira nzagere mbyigana n'abatumva. Ahise ugomba kumva burya mukumvira buri kitamo. Yewe murabona ko rero tugiye kuganira duhaye ikaze. Nawe ukomeza uryoherwa ariko kandi subscribe nimba utaraye. Kabari ko cyera bizakora agacupa. Agacupa arakengera cyane. No se bimeze biti? Cyambise neza. Tuzamutse imisozi y'abantu twari twahayobewe n'iki ariko basi nta mazi mufite mu kunywa ngo mumpeho. Izuba ryakwishe se. Izuba ryanyishe. Suri ryandere kwicuja ubundi. Byo gusurana muri abafana bawe twishyuzaga amama Wabapampe ari he? Abafana byo mugomba kusura byo nawe mbabikeneye pe. Ikibazo muzi muna sinziriye. Murashaka amazi? Ya ndashaka amazi yo kunywa bansi nawe mungiriye neza. Ujye umunza karya. Oya ntabwo mwizaga ntubizi se. Ntabwo nka fanta. Cya fanta yo ndumva wapi numva narwaye ibintu by'amazi. Nta mazi dushaka. Tenera kumazi. Muza nenjera kandi yuzuye. Oya. Nzanije kandi yuzuye ahubwo
nzaniye n'akarahure kamwe kamfasha ikibazo cya telefone na display uravuga abantu nayikaba telefone kanyishyire muri silence nyine ntabwo umuntu ababura abantu bagenda bamushaka uwo muntu wari kubanza ukamubwira uti ngiye gusura mama w'abapapa ntumamagare ukamuha agasopo nanibagiwe bakibonye ungeze uranayitangiye guhamagara reka mbanze ubwira ngo nasibe wose kanyishyire muri silence kanyishyire muri silence ataza no kugira umuntu wongera kungeranja wanisha umutwe murabibona rero ko mama w'abapampe twamugezeho najyaga mumutwishyuza inshuro nyinshi ibihe byinshi bigiye bitandukanye ariko uyu munsi twamugezeho wongera kwitaba indi telefone amaze oya ntabwo nongera kwitaba iyo munasuye iwanjye aje kuwusura ntabwo abaje kwitaba amafone nanjye mbonye ko ntegeze nyita reka mbanze manura akavumbi no guhinga mbona ataguhaza izuba ryaravuye ariko wanya amasoko ntabwo urabona byanjye nakora ikosa urabona byanjye bisubiraho byari biteretse ku meza wamenya n'ameza mugira ntaye bora tuba tugira nyine ni yayandi agize urabona neza ko twamugezeho mama w'abapampe ese mwana ndakubona nyashya ndakubona rwose se ntabwo urashaka oya ntugaruka kera ndashaka n'amafaranga umugore ntiwamuzana noneho cyane wo muri Kigali umutungishe dodo n'imyumbati n'ibijumba n'amateke ngangangakakwemerera nibyo watinye nibyo natinye rwose abakobwa bandi Kigali basigaye bakunda amafiriti za pizza hari umuntu twatemberanye w'umukobwa noneho aravugiye rwose ngo ndarya ngo ifi ngo cyangwa inkoko ngo ni ifiriti kandi yari umukobwa w'isuku ibyo bintu nubyaka gutyo komeza uzabiryamo n'agahinja ugasanga uratwite agana ibyo bintu iyo ushaka ibyiza urabyihariye kuko ukiri n'umukobwa urabyihariye kubera ko ukiri n'umukobwa ushobora no gushaka umugabo w'umukire akajya abikora utamenye n'abasore reba nkawe uracyari umusore gutyo mbona ntabwo ndasohokana umukobwa cyakoze kera turi ku ishuri nibwo najyaga musohokana kuri twa tubotike two kwa Kazungu amugurira icyayi n'amazi burya amasambusa icyayi n'amandazi tujyamona burya n'amandazi amasambusa ariko nashakaga kwiga ariko nafite amafaranga bicaye turubasa nabibuze uriya mbere yari inshuti yanjye uzi ngo nitwariye mbere wari inshuti yanjye niyo mpamvu byakurikiranye kugira ngo muze kundeba seriye rwose mbara ngati nyashya afite ibicera byo kugura umunyu ariko ntabibuze ese ko umwana we yitoma none reba igihe ubivugiye dore rero n'abakobwa bandi Kigali gusa wamusohokana kuramba ni byiza nuko kuramba ni byiza buriya ahubwo nzamubwira ntuzabiguze ko buriya uburyo mutinyamo n'ubu yamubita bitewe n'ibyo ahubwo uzajye nawe nugira ikintu ugera urabona wamaze kwiga ubwo ufite akazi karinganiye ariko ntiwaburamo n'ibihumbi veni byo kubwuta imeri nawe ujya gusenga uture n'igihumbi ntuzature amafaranga menshi cyane ni kuko utuye urusengero ugacura abana ugacura n'umushinga uzakora ntabwo bari sawa niba ufite mu 20 ujya uturamo igihumbi cya senkisa cyangwa 500 none nanjye ntaho uraho none sinzi ingana gutya uyibamo wenyine cyangwa uri kumwe n'umufasha wawe inzu se inzu nyifitemo n'umufasha wanjye kumwe na sheri aba yagiye mu kazi aba yagiye ku muhigo ntabwo ngo no guhiga sinzi ko nubishaba reka neze ubu ntabwo umufasha nyine kugira ngo njyewe se mufashe isi gukora nyine kugira ngo mutunge urugo neza gukora abantu barafatanya iyo bari babiri iyo abantu ari babiri barafatanya muri iki gihe mpamvu izuba ryaratse none izuba ryatse amezi 10 yene akamumva ryatse 10 mbona mba nikuye nambaye agasenye nabaye umwana muto nari ndyamye nambaye no ku mico yadanje nari ndyamye nambaye gusa rwose urasa neza fone namuriro rimwe natere nako wateye akantu keza byose netsinze
yose n'Imana ibikora nyine umuntu akavuga ariko ntabwo aba mu nzu ufite amakaro nk'aya cyangwa ufite urugi nk'uru ngubusa nawe wasanga abantu wakwimuka umurimo yayiguha uravuga bati jya mu nzu usa neza isa neza ugomba nawe kujyamo usa neza umeze neza agora naguhereje kuzambaye inkweto mbabarire cyane nibagiwe iyo ugeze hari ubundi zisigaza nk'uwinjira mu masirimu nibagiwe rwose nibagiwe ariko mbabarire ndagerageza uri musirimu ntabyo ndabiri wowe wazogeje yes mama papa tuguhaye ikaze ku Cyogajuru TV wisange rwose abantu bari bagukumbuye ngaba kutubaza ati ariko kuki mutaduhereza mama Wabapampe kuki mutaduhereza mama Wabapampe ntabwo tukimubona bimeze bite byagenze bite ese yaba yararwaye ntitubimenye twashatse guca amazina uyu munsi amazina yaracika ndabizi twashatse guca amazina uyu munsi naryo Cyogajuru TV ndabasuje cyane kandi ndanabakunze kubera baje kunsura iwanjye hani mu kibanywe manegeka nyine nabanzanye bashimiye ko mwaje kuhansura kandi Uwiteka abamugisha amen ubu turimo turiyubaka mu by'urugo kwigisha n'abantu kubaka neza ngo zisigaye zirimo nk'ibiti biteye kugasi cyangwa ibitoki kukara ni ahantu umuyaga ukabona ikintu kirahirima cyangwa ibitoki bimwe bizasina zitafite gahunda ukabona basaba zose zaragwirira cyane yes rero nanjye ndagira ngo mugura muhungu n'ubutarashaka niba ari byaraje no kungisha inama umwana gurashye turabigeraho ko je naje hangaha byo buryo babishaka ndagira ngo tuganire ku bintu bitatu rero ko bushaka bitatu ikintu cya mbere ngira ngo tubanze kuganiraho sibyo ni icya mbere ndabanza mubaze ndetse n'undi muntu uri kutureba aranashobora kubyibaza sibyo umuntu ari inyuma se oya ara kuri kamera kamera umuntu uri inyuma ni cameraman amakuru mba mpakaza ntabwo bajya bagaragara imbere ya kamera ashobora gukamera imyaka baba bafite n'amasura mabi niyo mpamvu cameraman wanditse n'ubona ko ari mwiza simbizi ko atagira imbere ya kamera n'igisore cyane baba bafite isura mbaye batinya kwerekana twebwe tuhajya kubera ubundi kujya imbere ya kamera n'ubusirimu ni n'ubutore ni n'ubuhanga nta muntu ujya upfa kujya imbere ya kamera atazi kwicara imbere ya kamera nabwo ni ishuri rikomeye ntabwo nabarenganya ntabwo barasoma neza ndashaka rero hari abantu wenda bashobora kuba bari kudukurikirana ubu ngubu batarabashije kureba ibiganiro byacu byashize cyangwa se batari bagukurikirana ahantu henshi hagiye hatandukanye ndabanza kugira ngo bwa mbere mubonye iwanjye abantu nyine bakomeje kujya ariko twagiye duhurira urabizi twagiye duhurira kwa badanizo na hehe ariko ntabwo neza uko urukundo ukirufitiye urukundo ndarugufitiye cyane kandi noneho nicano yanyu nayo irarumfitiye cyane rwose niyo mpamvu ze kugira ngo tuganire rero nk'abantu bashyashya kuri channel yacu sibyo ndagira ngo byibuze arabashobora kuba bibaza se mama Wabapampe ni muntu ki akunda iki yanga iki mu buzima bwe bwa buri munsi ariko rero hari urukundo no kwanga hari ni ibintu bibiri ushobora kuba ufite ibintu wanga uvuze ngo urakunda gusa waba uri kubeshya cyane iki kikubangamira mu buzima ikintu kimbangamira rero ngiye burya mu buzima bwanjye mbangamirwa no kuba utariye inzara ni mbaya inzara yaba ari mbi cyane iyo namara bavuga niba ari umva mu nda harimo ibintu biri gutongana kimwe gitonganye ikindi niba kimwe kiba kibazo ikindi nta kintu wazanye umva umubazo ururimi rubarubaza umuntu ko nta kintu wanyoherereje imwoga ikavuga ati ko nta kintu kiri kumanukamo amarati ko nta kintu ugasanga byose n'igifu biri gutongana ibyo bintu byo ni nyabwabo cyane buriya aranabavuga neza ngo buriya ngo ku isi umuntu ugomba gutinya Imana neza umugore iyo bitongana noneho babura naho byimurira wari wabura ari ngiye mvuga
Uretse bitongana ntabwo ndabura inshuro nyinshi koko yes ngara kurya ntabwo bishoboka hagiye wanabura na kabira ahubwo wowe nakumanywa na nijoro utararya wakintu reka ngo wakintu rwose ibyo bintu bikakubaga vuta kamatwa yambaye niyo mpamvu ubona akunda kwambara amapantaro burya ushyiraho umukandara ubundi burya kera umukandara nubwo tukunda uri mukandara ngo wari uw'inzara reka ntabwo ngo bambara ngo umukandara wakintu wari ukaba ngo wari uw'inzara ngo usobanure inzara maze gukura imaze gukura asigaye asobanura ikinyarwanda neza maze kutubwira ikintu kikubangamira ko ari inzara nta kintu inzara byataje kiri kimbangamira ntabwo umuntu mbuze amahoro mu rugo ndimo cyangwa mu gihugu ndimo umuntu ababangamiye ngo se ngo Wabapampe ngo niki nane niba nta muntu mbanga nanjye nibareke kumbanga kandi niko mbashaka ngo tumve dutuje sana urumva n'ubundi ni kuvuga ngo ubwo ngubwo nibigushimisha ni ibyo n'umuntu ni inverse y'ibishimisha nyine ibyo byose iyo byabaye uba wanishimye urumva uba wanishimye n'ubu ngubu ndishimye ko bimusha kosa nako nta kandi kanguye muri njye karamuje kosa n'ubu ngubu ndanezerewe cyane uri umuntu waje muri kariyeri yo gukina amafilime urayakina sibyo ukoze ibiganiro ahantu henshi hagiye hatandukanye rwose uzi utunguranye uri umuntu mukuru biriya bintu byakujemo ndagira ngo uhereze abantu amateka ngo naje ntunguranye cyane ni Imana yansanye mwari munzi se sha nareba nibungirije ubwo niba oya gacyakibono nkayanuma ngo kwidunda ngo yidunze mu kibono bona nta kibazo ngo kwidunda mu kibono bona ntiwateramo ibuye ntabwo ikareka ngo yaguye mu kibono bona kwidunda nanjye ubwo nyine nagiye kubona mbona nyine barakangatse bite byako ndi beti bisanzwe ariko no muri quartier banyita baji bayita stamina no mu rugo nari mukira muri VIP aho nabaga mbere banyitaga mese baji meze bite ji urumva Gorose musani niyo mazina yanjye kandi naho ni mukenda abana bazayamenya ibyo mpamvu urakoze kukuje kuganiriza bazayitayime cyane nitwa stamina nitwa Wabapampe nitwa wakino ayo mazina abantu bayanyita sinjye yiyita ayo padre yambatije ni nyine n'itsengenzi hari umuntu wakibaza ngo ese mama Wabapampe mbere yuko uza muri ibi bintu mbere wari muntu ki wiyumva gute cyangwa n'izi sirenge wenda warazigiraga sirenge wagiye ukoresha cyane izo ngizo wakinuwe niki warazigiraga mbere wari uzifite ibi byose mvuga n'ibyo nkora ni ibintu byambakamo ni impano none nasibona hari igitabo mbafite ntacyo ni impano mfite ariko nta muntu ubuzi ko ayifite nta muntu ubuzi ko abandi ni nko kuba utazi ko ngo se ngo burya ngo ndi inzobe ngo ndi igikara ngo se ngo mfite amabuno abandi nibo babikubwiye nanjye nyine ubwo abandi bambonyemo impano barangatse se Wabapampe ware tukakubwira se mwa bafite imisatsi yiboshye izungurutse itendera kandi mbona ari abasore basobagiye kuneta n'imyaka afite afite ndacyateretswe abajama nyine mbona nyine baranjyanye mbona batetse kamera imbere yanjye se kinigi kikiri imbere yanjye ariko njye mu buzima bwanjye ndiyaminiye cyane noneho bakambaza nkavuga kandi nkumva bakambaza bo barambwe bati ganira kuko usanzwe uganira nk'uko twakubonye nigana nyine uko turi kuganira nabirenze n'ubundi kujya imbere ya kamera no kuganira bisanzwe nta gitabo ufite impano y'iki umuntu akubaza ukakimusubiza urumva ubwo nuko nazamutse nganira n'Amapampe gutyo niko nari imeze nacuruza nta kintu nacuruzaga ikizi agacyayi kamukaro mbere yo kuza muri ibi mu gakanda nacuruza agacyayi katatera kaheze nazunguza abana ubyemera abitore cyangwa mbere swari umuntu uzunguza icyayi naho ngo ntutubeshye ibyo bintu bibaho cyo kuba wazunguza icyayi ariko mfite impano buri nanjye izungurira akakinga banakirwanira nta teremusi mfite kiri mu njerekani
kamwe nase ngo baji ngo nase ngo dwaga cyayimana ariko ngewe ntabwo niyo ncuruza nkurikije inyungu zanjye nari nkurikije abantu bankunda bona abantu barankurikiye ngo ze cyose bakajya gukora nano byageze ndavuga n'isukari maze kuri cyagiye guri 200 aya kiramakana ikiro kimwe nakiragamo nka 3 hamwe rero ibintu byahindutse nk'abajama none bakaze urahindura nibaza nimindura igikombe nawe yaraga maniganda yabo urayabo ineza none bakanyakiramo gasukari gake agumane rwa rukombe nkavuga nkabuze kamakiko ngumara kagisiga ko mara n'isukari yabaye ni wakina nagaze noti ya kibiri wakira nawe kuvuga ngo nguranga amasukari aryohereye urumva ubwo nuko nyina aba papa bamaniganye nagenda mbona mva gucuza kagacayi kanje niko yakajere kandi kanye ufitemo na ndaza n'imigati wakira nabaga bafite ko ufite restaurant ku mutwe ni ku mutwe ngatembe nta muntu yigeze umva ye kubeshya ntabwo navuga ngo hari umuntu wigeze ambuza kubicuruza sinavuga ngo hari umunyarwanda wamburije sinavuga nta muntu n'umwe yigeze gufata ntamva n'abayobozi nabo bwambangamiye nabivuyemo nza muri ibi gutya gusa n'abandi mu isoko ryacu rya Kimisagara nkarikata we nkarikata n'akajerekani kigahora nkabana nonda gishyushye hemwe iyo cyarara ntabwo cyarara nabara kirara simana sengagiye kare bana babyigana mana tuyereze wibaga kubitira ivugirizo tuyereze icyayi mu gikombe cya mirongo wakina none ubu ngubu akaba hari abantu bakirirwa barira ngo babuze n'ubu babambwira bati uzazi wacu hariya nari ntuye mu gace ka Kimisagara hariya nyine barimo batwimura uzavuga uti abantu bambaze icyase ni benshi baji baraduha agacyayi ma baji nushaka dukora n'ikiganiro rero babwe ni abandi b'icyayi muri bazaza bahura n'janza kijyana uzari uburyo bazakinywa wagenda kuvuga ngo kigisha abakoboyi banje shaka uzabakora kandi kajore kandi ahubwo se ubu ngubu ntekereza ko ubu ngubu no wamamaye ugiye kugicuruza ariko cyakunguka cyane uzi se mani burya iyo utirimutse gatoya iyo uteye intambwe ujya imbere ntabwo uri kujya inyuma urumva noneho umuntu yambara agasika yaducuza ayiteze nk'umurokore cyangwa yiteze nk'umukecuru cyane katubona yarisize tiro ku maso yarishyizemo amatete tutazi amabara yayo turamenya niba ryari ijana turamuhanga ugasanga amaniga ari no kugutinya kereka wenda afite nk'agashoro nacuza nk'ikindi kintu wakora nka kantine nakora nk'akantine karimo utuntu abapape banjye bakunda ko ntabwo nakongera kugenda nkatamvumana usanga bare niba nagiye kongera kuzunguza izankore mu mubiri ko nta wundi wangura ntabwo bangura bavuga bati uriya muntu aragarutse yaradusize none aragarutse mwana ubwo byasaba kubasa ntasaba imbabazi guki ntawe nahera ariko mbariga abanyafite ariko ncuruza ibindi bintu basi ko ntabwo nasubira ku kintu kunambwe nateye ubu ngubu abatipe bageze kuri nido noneho bajya babona ngewe nywa nido ukabona nongeye mbagire amakaro yo muri 2001 ni atari ufite umuryango umuryango ndawufite ufite abuzukuru abuzukuru sugeze uba twagiye kubasura nawe mutipe junior wakina nabibonye kabisa nabibonye warabibonye ko ni umukobwa nyine namukire mfite n'akandi gatoya kare gakobwa kanjye bazakakira mu mabusi kariya ikibazo arega nuko umuntu ariteretera ma ikibazo nuko wowe ukambera nk'umukwe wegenda umunterete njye nakubera umukwe simbyanze wegenda umunteretere umubwire uti nyine umusore mfite ahagaze arya nibyanga nzajya mbaremera umwondera umwana ngende tayari ubasha ngende tayari rwose wegenda umubwire ati ndi tayari icyo ibintu byose ndabyujuje icyo mbura ni amafaranga ariko nimubyara abana benshi urumva hambere ngaho umugabo aherutse kwicara bari kurya nyine urabona ko bifite abana 4 cyangwa 5 bararuye bicara hasi bararya
umugabo niba ari umunyatabi niba ari umunywaki n'abana bari kurya abana bakurikirana nk'abanyine nabonye ari ku muhanda baba bagenda barutana urabona ko na hano dutuye ari abana noneho abana barya bicaye hariya nanjye nicaye gutya nk'uko turi kumwe noneho umugabo atamira kabiri ariko urabizi matari ku mani kugira ngo numva ngo nishakira n'igituba reka abana bice ari nde umugabo wawe umugabo wundi nyine wundi yes anahise abwira ngo ariko matari ngiye ngo numva nishakira n'igituba bari kurya nawe abana bicara n'ibyo reka urumva none abana banyine ibyara byose bihana iminwa abwira umugabo abwira umugore ano umugore sone ramwica n'abana uziko abana bavuka bakuri ayi magana ukababyeyi basigaye bavugira abana imbere y'abana ubundi ufite abana ugomba kugira disipurine no kugira ubuntu uburyo bakontorora ukagira uburyo uganira na nyina abana bagira umwanya wo kuganira nabo ukagira n'umwanya wo kuganira na nyina none iki kigabo cyo rwose cyifuza abana bumva bari kurya cyari turikije icupa simbuze iyo cyari cyasona ntabwo ari buraga siki ngo ngiye ngo matari ku mani mugiye ibyo kurya ngo reka mbe kango njye n'uwo ndumva nishakira igituba abana cyangwa wasanga barategereje ko ari irindaza rero umugore yahise avuga ati ikibazo agira isoni akenda karamuca yikaka mu gikoni cyangwa n'ahantu gutya Kigali nta ibikoni bigira bakeya nanjye abona ko batarakima akazana ikimamiro kubeta umugabo wa mugore yahise azana umumamiro avuga ati ziba atagikubita mwena aramwomora neza urujisho rwese rutukura umugabo aravuga ahita ahaguruka aranguruka karabaye urumva se uwo ni umuco ntabwo ari umuco abana tubyara bavuka bafite uziko umwazi amara icyumweru kimwe wamukora gutya muri agahumbi wajya kandi umwana arahumbi mu kera mu mwana byamusabaga igihe kinini kugira ngo abone isi ubu ku minsi itatu bareba yakontorora ibintu byose hari umumero se kujya guherekeza kwa muganga w'inshuti yanjye yabyaye ariya ku bitaro bya Nyarugenge noneho baravuga ati uno mwana afite umwuka muke sinzi abashyira niba ari muri koveze niba umwana yavuyeyo twagiye buye twabona ari guhumbya se umwana avuye ku itara nyina ati nyamara mwana arimo arahabona atarimo arahabona ariko cyari kinzanye nyine nibyo ngibyo nakubwiraga narimaze kukubaza ngo urugendo rwawe rwo kugira ngo ujye muri ibi bintu nibyo nari kukubaza ariko ndashaka no kumenya ngo umunsi wa mbere ujya kuri kamera ukavuga za swenge zawe umuryango wawe especially umugabo wawe yabyakiriye ati yagufasha ntabwo bazi koko sabaga wakiraya we bari abasore mwari muri kumwe mwandaye umugore byirwana n'abagabo n'abasore kununga n'abareba bari abasore mwirirwanye none mbere narakwepye n'abaravuga ati amanukanye n'abasore babiri urumva turagenda nkagera ahantu yanambonye uzi gutaha nditsimba mu ngoma azamuzamo ingoma ibigore by'ibiraya byirirwa mu basore barabana ngo twumva ngo n'abasitari buri wari wagiye kumara iki noneho nareba ikintu nari nagiye kumara ntakibura ari kuvuga se ngo nagiye kuvuga inkuru ntazi nagiye se kuganira nabo mva navuye nta n'icyatanu bampaye mva nanumva habe n'icyauganda nari nyiri umusinzi wa dare twanyweye uducupa muri itahira ariko nako nta gacupa ndagasomye nako nari ngakeneye muri make umugabo wawe ntabwo ku munsi wa mbere yabyakiriye neza ndimo ndi kubyakira atangiye kubyakira muri ino minsi tugeze mva ngo yarankubise nigeze mbyumva ninjye nabishyizeho byari byose byari byanyawe ariko
ariko rero naravuze ni rero niko zubakwa ntabwo wafata umuntu wenda niba umudayimoni yamukaraza niba wakaraga akica n'umwana cyangwa akanamurongora cyane basanga amadayimoni yamunkaragiye reka mwihorere ntamuretse pe ntabwo none igishaka kuba ifite ikibazo mu mutwe reka amenye ibintu byose burya ugiye uko ikintu gihubutse ugahubukana nacyo utabanje kukihangana ngo urebe aho biri kwerekera ntabwo ntabwo bibaho buriya ngo zirabishya zacya zikazima ukabona kumva inkoko irabitse Uwiteka himbazwe burakeye mwana tubukere muzima hari ibintu tujya tubona hano mu Rwanda ndetse no ku isi yose ntekereza ko ari ibintu bihaba ku buryo niba ufite umwana wambwiye ko ufite umwana w'umukobwa utarashaka sibyo abantu bakaba bamubona muri image ya mama we cyo nshatse kuvuga akaba ashobora kugira igihe ntabashe kuba umusore yareba uburyo umeze sibyo uburyo wirirwa uvuga ku ma YouTube channel wirirwa utatentire mu mutwe nambaye n'ipantaro watari umwana akavuga ati uriya mwana uko byagenda kose uramutse umuterese yaba nka nyina ibyo bintu kuko meze nabi ntabwo meze nabi ariko hari abarebera mu maso nyine no mustara kamera nkanye se bitwaye urashaka none se nzakwikigwara umwana oya ntabwo bishoboka mbago umwana w'intega nka nyina umupapa nka nyina urabona ntabyari kajya ko oya yes noneho rero reka twinjire mu kiganiro neza tujye ku yindi chapitre nubwo bimeze gutya nubwo mubona mama Wabapampe gutya ni umuntu mwiza kandi ushyira mu gaciro afite inama nyinshi agira abantu mu buryo bugiye butandukanye ndetse no mu byiciro bigiye bitandukanye sibyo na nkuko twabibabwiye rero channel yacu ni imwe mu macano rwose akorera mu iki gihugu cy'u Rwanda ariko ashaka kugenda kugira ngo abashe kugira ute guhindura imitima y'abantu ndetse n'isi muri rusange ni ubwa mbere nayicaye ni ubwa mbere yicayeho ariko twebwe intego yacu ni uko musanze wanjye mwibunza no guhindura isi niyo mpamvu rero twumvisha umuntu ngo afite ibintu ashobora kubwira abantu bikaba byagira ikintu bibahinduraho natwe turamuhiga rwose ubu bifite byinshi cyane uyu munsi rero ndashaka ko tuganira kuri size ya mbere yarangiye noneho tugiye kuri size ebyiri ari nazo za nyuma nino minsi nkuko wari umaze kubivuga zirara zishya ariko bwacya muri iyo bukeye zirazimba ariko hari naho zitazima ziguma zikaka bakarimbi zanye viko makarimbi hano zizima ni mu basirimu nkatwasha yes muri ino minsi turi kumva abagabo bisha abagore babo abagore bisha abagabo babo ndetse n'abana bisha ababyeyi babo sibyo ndagira ngo rero tutizimbye mu magambo ugira inama cyangwa se inyunganizi watanga ku ngo zubatse nabi ikindi hari abantu bari gushakana mu minsi 3 cyangwa se mu cyumweru kimwe ugasanga bahanye divorce kandi cyara bishoboka ko bitabagaho umuntu mukuru uko bigaragara nakira ngo utanga inyunganizi kuri ibi bintu ugira ikintu ubaganirizaho kuri ibyo bintu kabira bintu by'iki gihe ubundi kera ngo bajya gusaba umukobwa njyewe wacu ndi umwana wa gatanu kandi bakuru banjye n'abakobwa 4 n'umuhungu urumva bose bashatse ndebe kera uko bakurambagizaga umwaka wose cyangwa ubona bana bakomesana baranga amazu barango karonaka ngo ari nzigurishwa ngo ari nzikodeshwa urumva kera abakobwa nibo abaga bakomisiyonera baranga abakobwa ariko akazi bashinzwe akaza nk'uko muje kunsura kati rero ngiye kwa Wabapampe ari umukobwa kazara nyitwarire ubwo akaza akakugendera akagusura yakajyana noneho akaza abaranga bari babiri akaza umuranga w'umusore n'uw'umukobwa umusore nawe yaragiye kushaka umuranga w'umusore nawe yaragiye baranga bakaza bamukuduye barabacama kandi babagurwaga mu gacuma barahize umuntu ibirenge byarahenga ubwo rero niho habaga ubukwe bukatita noneho iyo bazaga bakavuga ati tuje kureba urugo tuje gufata irembo
ufata irembo byari kuzana inzoga inzoga za mbere bazanaga mu kibindi abaturage bakaziha umuryango ukazinywa barangiza bakagenda bakituriza umukobwa bakajya bamukontora buri akantu ku kandi agatangira ati shana arasabwa amara igihe kinini igihe kinini akajya uko yitwara iyo bagushyingiraga bagasanga uvuye mu busugi warashatse ngo bazazanaga ikibindi ngo baje wanya ngo bakakizana baragihongoye bagihongoraga urugara bagahongora burya bagahongora bakakizana gihongoye kirimo inzoga yabirirwaga yaba ikigazi abo bakobwa babaga ngo utarisugi none ubu ubuse bazahongora injerekani kugira ngo babone ko turisugi cyangwa utarisugi ntibyashoboka urakubona muri iki gihe ni ukwihanganirana nibaga ari umuco bajya basaba umukobwa bamutegereze bareba imyitwarire noneho usabe n'ubuzi nushaka uzasaba uwo mwiganye buse wenda nubwo ndi kuguha umukobwa wanjye wenda nabyipevera navuga nagira n'ikosa uzandege ninjye mvuze ko ninjye nakoze iryo kosa nkarisabira n'imbabazi uzafata umwana abakobwa b'i Kigali bagira amabona yitwa musinimi agenda gutya pi musinimi agenda kubitana ryo hirya rigaruka hino umuhungu yarirebe arasara kati umumari wamwambaye nomero ngo zuriya mukobwa bazi ko none se ngo sheri utangiye kumwitasha kandi muranavugana naye agasa umuntu nyiseshe ariko numva ari nk'umuntu ufite ubwanwa ku munwa koko ngo yego shu nawe ugahita witaba ako kanya ugahita witaba ugahita wumva iryo jwi yuko mva rirahereye riratoshye imeze nk'imboga z'imvura ugahita witaba ejo ngo tushe ngo ndabakunda no kuri radiyo ngo basigaye bakundanira ngo ndagira ngo izi nkundo siveho ucunga umuntu umurambagize ejo uzajya mu rusengero namusangayo murebe ubundi n'utereta umuntu uzanamuga kumukunda urabanza ukamugendaho paka ukajya umugenderera ugatuma n'umuntu utukwandikira ndeburiya ni kandi itari wazajya mukobwa ugatuma undi musore mugenzi wawe ikintu ndera umukobwa wawe umusengero none amubonye wenda nawe uzajyayo nuza tuzasangira agacupa cyangwa dusangira biterwa n'icyo umuntu tuzabona agafata cyangwa tunywa n'ubuyi ubuyi urabuzi ni igikoma wakira ntabwo wabayaga nawe ntabwo urakora cyane ngo nk'ubwo niko muri iki gihe niko ko numva ari danjera shana ndanje kamubwire ujye ushaka umukobwa uzi wagendereye yaba afite ababyeyi cyangwa atabafite nta muntu ubuririza n'umuntu babanye ntabura ngo amenye uwo mwana uburyo yamureze amenye uburyo yize amenye uburyo yazi ishuri nabura abasore niba ndi kugira inama n'abafite ibibazo ariko uzi ubukwe buravuna mwana cyane no kubwambara byonyine abasore babahamagaye bicara hari n'ubukorwa na miliyoni nka zingahe kandi n'uwo ugasigara njye hari umuntu wakoze ubukwe mu gace nari ntuyemo aravuga ati njye abyibwirira sinavuga izina rye ko ni niga yanze ati njye nakoze ubukwe bwa miliyoni zigera muri enye ati iwacu ni abakire abana ndabazi ati ariko twamaze gukora ubukwe sigara nifuza n'agapeti imitsingi nkakabura ati nkakabura ati noneho umugabo bamaze igihe yaguha kubera ko umugabo we nakorera ukwezi ati noneho yandiye kubera ko twinywera inzoga iwacu n'ubundi umukobwa narayinywaga ariko afite avukanye n'afite ababyeyi ati nkafata cya gihe umumaye cyo guhaha nkarya ibyasigaye by'umushyushyu ati nkagera nkinjira nko mu kabari mu kabari karimo abakire nyine ati nkagenda nkaraba impano yicara abagabo ba VIP nyine beza nkagera yagihumira bambaye nkahita mbaguramo agacupa agapeti mitsingi cyangwa mitsingi ati mwakabati nk'abamba ndabashotoye ati nk'aba ndabashotoye ati bungarirwa n'ingwa ati kubera iki ati uko narabukoze uramuzi ati nawe rero nubwo bwagombeje ntuzemukire umugabo wawe ubwo ngubwo niba urumva ko ubukwe buvuna burakuvuna usigaye aho ngaho urizuye wica mu gikundi kiri kumwe urangije n'urugo urarutaye ubwo ndagira ngo mwubake urugo mwabasore mwe muri siriyasi uvuga uti umukobwa n'uwo
kwa mama kwa Beatrice niwe nzashaka nankora ikosa nzabaze nyine nuwo kwa Karisiti zashaka uruvuga uti namukuye mu rugo uzaba umwana w'umwana w'ikubutimbo ngo ngware ngo sore ngo none se mani ngo zukunze umuntu ngo tutazi wakina karabwo ngo hatengwa n'amadayimoni ugasanga washatse shomereta ya madamu sama neza uzi ngo ni umugore wawe urimo reba mu maso honyine yababa noneho bishatse kuvuga ko ndi kubyumva uburyo gushaka kubisobanuramo bishatse kuvuga ko kuba abantu bakundana cyangwa se bagakora ubukwe cyangwa se bagashyingira bakabana baziranye bakabata igihe kinini cyo kwigana nicyo gisubizo cyo kuba ingo zakomera igisubizo cyo kuba zakomera ni ukwihangana mu kibazo cyose mufitanye mu rugo mwamukize mwamukenye nk'uko babaraheza amasezerano ngaho ndavuze ngo urasubira mu masezerano nagiye no kumusura yarambwira ati nasubiyemo noneho naremye n'urugo narucinye nguru ko nagiye iwe wemera niba ushatse umuntu urihangana ukikaruma nese sibyo nabaye urugero uriya kuko yankubise nta nubwo twanasezeranye pe urumva ariko ndarihanganye kubera iki byasoma nize urumva byasoma nize abantu bazarenyigiraho nanjye pe cyagenda nkajya kuri YouTube nkakubakana ariko urugo mu rwubake muri serious cyane nawe uracyari umusore niwe nje kubibwira n'abapape banjye n'abafana banjye n'abafite ingo bihangana mukera basigaye baturusha gutunga cyane ariko ngo abantu bicara abagabo cyangwa abantu bakicara abagore mu izina rya Yesu ibyo ndabisengeye mbikuyeho biveho witeka nabidukurireho cyane uzi noneho hari ukuntu ibintu bimbabaza ugakora nk'umwenda umuntu uri mwari muziranye ukamera nk'aho muvindimwesha mugasangira ikintu cyose mugahumeka umwuka umwe mugapfumbatana mutanaziranye urumva umubiri wose ugahora muraryamana gutya pe nk'umuntu mubana mwabanye mu nda yarangiza akakwiruka ari igihe nigeze ndyamana n'umuzehe mu rugo ndanganya ku bundi nk'umuhamuduhora iki reba ukuntu turi guhumeka kimwe urumva ni ukuri nawe mubajije reba ukuntu turi guhumeka kimwe tumaze kurya bimwe mwarangiza mukaduhondako mani ngo nange ubugari za nkuru mbi reka kubwira ubwo mvuga ubugari bwabo nyine avuga nawe ko ngenda nkibajeho mbona ni sawa itara ryarakaga ubwo rero nabwira abantu bose ujye uryama n'umudamu wawe murebe ukuntu urebana neza akaboko kakamukiraho aho ushaka hose ukahafata warangiza ukamukubita akakubita umupanga akakubita ifuni mu izina rya Yesu ibintu uko tubisengere biveho ku Cyogajuru TV twoga ijoro twigire mu ijoro nta cyaha dufite twumve dutuje ariko buriya hari n'ikindi kintu twavugaho cy'abagabo reka tujye ku yindi shiza buriya uwadukurikiranye yumvishe neza uburyo ushobora gufata umugabo wawe sibyo ni gute ushobora gufata umugabo wawe ntaba yagukubita cyangwa guca inyuma reka mvuga ukuntu ufite umugabo kugira ngo wagire akaba afite amadayimoni arabikora iyo ukize umuntu iyo ubona kurusha amarere ufunga umuntu ukamwihorera akigaranzura nkaburiya kuva uriya yankora buriya njye nitanga urugero iyi kintu niba mbonye azamuye ndamwihorera kuva no mu rugo nkanigira ahubwo rero kajya kuba ninkora agafata cyangwa nigira muri telefone nohereza viza abapapa banjye niyogira muri ibi ikiza uraturiya umuntu ubona kurusha amarere uca bugufi ababurana ari babiri avamo utsinda n'utsindwa byanga bikunze wowe utemeye gutsindwa bakagunda bako ukanza n'umuhoro wanjye kabuno ukanza n'umuhoro kabuno usanga agiye mu nzu kandi nawe buriya rero wa mwana we sinjya ngo umuntu usakoresha iwanjye muramuke nuko sezera ngiye gusubira kurya basi reka tukubwira akantu kamwe konyine inushaka ukavuga uhagaze aho ngaho kuko ndabona ibitotsi ari byinshi noneho hari abakobwa cyangwa se urubyiruko urumva rw'abasore n'abakobwa bari kwitwara nabi muri ino minsi bamwe bagatwara inda zitateguwe abandi ugasanga barishwe n'ibiyobyabwenge sibyo nk'umuntu w'umubyeyi w'umumama mugira ikintu ubwira abuzukuru bawe bari abakobwa se batwara inda zitateguwe abana b'urubyiruko bari mu biyobyabwenge n'iki gira ikintu babwira bari abakobwa rero ikintu ugiye kubabwira nibareke ibiyobyabwenge
ntabwo bazatwara inda ntabwo waba uvuye gusenga umuntu agutera inda ntabwo waba uvuye mu isoko umuntu agutera inda guhaha ikiyobyabwenge niryo kosa niyo mpamvu bavuga ati mutahe saa sita z'ijoro tujya kuyata saa sita z'ijoro abakererewe bazajya ariko nta mukobwa urimo ni ba nyirakabari bazajya bakinga niba bagenda kubivuga ba nyirakabari saa sita z'ijoro bazaba bakinze nizeye ko nta mukobwa uzaba uri mu nzira witeka duhanemo umugisha sinzabone mu muhanda umwari nyawe se yagakwiye kugera mu rugo ryari hano ari kubugaragaza umwari nyawe yagakwiye kugera mu rugo ryari dusoza umwari nyawe muri iki gihe terwa muri iki gihe amashuri ngo yabaye menshi kwe n'abajya kwiga ngo na saa 5 z'ijoro babeshya babeshya baterwa n'amashuri kwiga ariko ubundi cyambere no kwikotora reka dusoze rero umwari nyawe gira ibintu bitatu mbwira ashobora umwari nyawe atajya kwiga ibintu bitatu bishobora kumuranga kandi akabaho neza umwari nyawe nta musore mere kumukora kwibera uko yiboneye umwari nyawe nugera mu rugo saa 1 urumva saa 1 wenda afite akazi kagera saa 2 kuya ni amatara abayaka urumva nta muntu wemera kumukubita kwibuno ryiwe muze gukubitira kwibuno uzamureke iriya musini meya abantu babayitegereje ibyo wenda bibiyamye n'abasore bikora ndabibiyamye birinde abakobwa bikigiye kugenda bakora uko babiboneye kandi abakobwa nabo bitonde kubyara biravuna kubyara biraguze kubyara umwana ubonye uriya mukobwa ngo ni niki uriya mwana yavunnye ababyeyi be none bari gufata agahinja kiwe ngo akunda byeri ntamuhanye yarananiye agahinja ke gakunda byeri namwihoreye ariko mana zatoya zabyara akana kavuga kazima kavuga neza umusore nyawe yagakwiye kwitwara ati ibintu bibiri byonyine umusore nyawe se abasore nyawe n'abasore byaba sinjya ngo no kubimenya buri erega burya abana bose n'abana ari umwana w'umusore n'umwana w'umukobwa bose n'abana ariko abasore nabo ariko nawe witwara neza cyane kuri witwara neza reka dusoze rero ikiganiro nakagaruka turagushimiye cyane ku mwanya waduhaye ariko tutarasoza agira ikintu ubwira abafana bawe ndetse n'abakunzi b'icyogajuru TV ariko abakunzi b'icyogajuru TV ikintu nje kubabwira nje kubabwira uburyo tugomba kwitwara mu rubyiruko no mu ngo zacu abayikurikira bumve ko ibyo bintu kandi si bake ni benshi bakurikirane Icyogajuru TV Wabapampe noneho nabera natanze inama itaha impamvu mbabwira nabaye murokore mu kazi sibwo bwamara mubisha nange no nameza gutya witeka duhana umugisha murakoze cyane natwe turabakunda rero komeza ukore subscribe kuri channel yacu